yabiteguye itarabahamagara. Gahoro gahoro uko ugenda ubana n'Imana, uko ugenda wegera, uko ugenda usenga, uko ugenda wizera, uko ugenda uyikorera, uzagenda ubona inyungu, ubona urwunguko. Nta muntu wakoreye Imana ngo imuvaniremo aho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Icyo nzi neza ni uko ibihe wacamo ibyo ari byo byose, ntabwo Imana ishobora kwemera ko birangira udakozemo. Ndagira ngo mbabwire ko tudakorera abantu. Ndagira ngo mbabwire yuko twebwe nta muntu dukesha ubuzima. Ubuzima bwacu buri mu biganza by'iyo twicaye imbere. Yagira abakozi bayo, yagira bituma, yagira bikoresha, ifite ababitsi babitsi byacu, ariko byayo haleluya. Ariko imbere y'Imana twicaye imbere, nagira ngo babwiye ko ibyawe bidafitwe n'umuntu, ibyawe bifitwe n'Imana yaguhamagara. Turi imbere y'Imana ishobora bingahe? Nagira ngo tubivuge, nagira ngo tubivuge. Akanwa kacu nagira ngo kabyature kabivuge. Turi imbere y'Imana ishobora bingahe? Ibyo tutazavugira hano, n'ibyo tutahavugiye, n'ibyo tutazahavugira, Umwuka Wera agira uburyo asanga abantu b'Imana. Baba batashye, baba bari gusenga, baba bari hirya y'inge, buri wese uko abana n'Imana ibitandukanye n'ibyo tutavugiye hano. Umwuka w'Imana arahari kugira ngo abibwire abantu b'Imana, kandi abibasobanurire neza mu buryo bwose.
Bibiliya zacu dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya kabiri cy'Abami, dusome mu gice cyaho cya gatandatu. Igitabo cya kabiri cy'Abami, igice cyaho ni cya gatandatu. Turahakura umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa karindwi. Igitabo cya kabiri cy'Abami, igice cya gatandatu, umurongo wa mbere kugeza ku wa karindwi. Hari ijambo rivuze ngo, bukeye abana b'abahanuzi babwira Elisa bati, dore aho tuba imbere yawe hatubereye hato, noneho turakwinginze reka tujye kuri Yorodani, umuntu wese akureho igiti twiyubakire aho kuba. Arabemerera ati nimugende. Umwe muri bo aravuga ati ndakwinginze emera kujyana n'abagaragu bawe. Aramusubiza ati ye ndaje. Nuko barajyana. Bageze kuri Yorodani batema ibiti. Umwe muri bo agitema igiti, intorezo irakuka igwa mu mazi. Arataka ati mbonye ishyano databuja, kuko yari intirano. Uwo muntu w'Imana aramubaza ati guye he? Arahamwereka. Aherako atema igiti agitera mu mazi, intorezo irareremba. Aramubwira ati yisingire. Arambura ukuboko arayisingira. Twongereho indi jambo, ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Matayo. Dusome mu gice cya karindwi, tuhakura umurongo wa karindwi. Umwanditsi w'ubutumwa bwiza ni Matayo. Dusome mu gice cya karindwi, tuhasome n'umurongo waho wa karindwi. Hari ijambo rivuze ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Amen. Imana ibahe umugisha. Turashimira Imana ko yemeye ko tubana namwe uyu munsi, kandi turarikiye umwanya mwiza wo gusenga. Tubishimiye Imana, kandi dushimire n'abayobozi baduhaye ikaze kugira ngo tubane namwe. Imana ibahe umugisha cyane. Ndagira ngo mu gihe kingana n'icyo Imana yemeye ko mpagarara hano, kitari gito kitanakabije, tuganira ijambo cyangwa se insanganyamatsiko muri aya masengesho ivuga ngo kwaguka mu masengesho, cyangwa se gusenga mu buryo bwagutse. Iryo jambo nshaka ko dukura muri aya magambo dusomye, kwaguka mu masengesho cyangwa se gusenga mu buryo bwagutse. Aha ntabwo ari ubwa mbere mpaje, ni nk'ubwa gatatu nsanze muri mu masengesho mu bihe bitandukanye. Ndashimira Imana yuko niyo mudasubije muba mwumvise. Iminsi tumaranye kimwe cyo nabonye kandi cyiza ntaribwirirwe ntindaho, nuko niyo mudasubije mu buryo bwumvikana bw'amajwi, ntabwo bikwiyeho yuko muba mutumvise, muba mwumvise rwose. Icyo kintu rero ndakibashimiye kandi gishimiye n'Imana. Kandi nanjye kuba tutatindanye cyane, ntabwo ikimenyetso cy'uko abantu turi kumwe bafashijwe ari uko basakuza cyane. Kuko inshuro nyinshi bashobora gusakuza ari ibyishimo byakoze ku marangamutima ariko bikarangiriraho. Ariko naho umuntu atasakuza akumva, agasobanukirwa, agafashwa, abitse mu mutima, ntacyo byaba bintwaye. Aleluya. Icya kabiri, kuri jyewe, iyo ni ingeso yanjye jyewe, kuba nafashijwe n'ibyavuzwe, kandi kuba nagera hano nafashijwe, abaririmbyi Imana ibaha umugisha, mukozi w'Imana Imana imuha umugisha, n'abandi bose baduciye imbere Imana ibaha umugisha cyane. Urumva ubugingo bwanjye buguwe neza.
ikimenyetso cy'uko nafashijwe ntabwo ari uko cyane nzamuka jyewe, ahubwo ikimenyetso cy'uko nafashijwe ni uko numva neza ibyavuzwe, nkasobanukirwa neza impamvu yabyo, kandi bikampindura nkumva ntashye bitandukanye n'uko naje. Icyo gihe numva agiye ku giti cyanjye nafashijwe. Abo turi kumwe muramburira Imana ibiganza. Yego ndanabyemera ko umuntu yafashwa akazamuka amarangamutima ye, ariko bitanabaye cyane ngo bibe cyane nabyo nta kibazo jyewe mfite. Imana iduhana umugisha nanone. Sa nkaho ntashye cyane mfite, bitewe nuko ntabimenye hirya y'uyu munsi cyane, ariko aho nabimenyeye izo mu rugo zo nazitanga. Mwakiri ntashye zo mu rugo. Imana ibaha umugisha cyane. Hanyuma muri aya masengesho ndagira ngo mbaganirize, ndagira ngo Imana ize kudufasha mu migisha turi buze guhabwa muri aya masengesho. Bambwiye ko muyafite uyu munsi n'ejo. Imana idushoboze kwaguka cyane kugira ngo ibintu twumvise n'ibyo tugiye kumva n'ibyo turi buze kumva, umwuka dufashe kumva neza impamvu y'Imana muri aya masengesho. Kandi mpoze mbasengera, n'ubu ndacyabisengera, Imana ntidushoboze kumva kabiri, ahubwo idushoboze kumva cyane kandi kenshi, kugira ngo n'ibyo tutavugiye hano umwuka gusange bikongorere. Herutse gutumira umushyitsi wacu, mutumiye yigisha ibintu bitandukanye n'intego twamutumiriye. Yari umwana w'umusore yigisha ibintu by'abubatsi ingo. Kubera ko nzi ibivugirwa hano n'ibitahavugirwa, mwihanganire ikintu nkivuge. Yigisha abakristo yuko ubutumwa afite ari ubw'abakristo ku mpamvu iyo ari yo yose, kandi abyigisha igihe kitari gitoya, amasaha menshi. Turi ku ijambo rivuga kwaguka, gusenga mu buryo bwagutse. Impamvu navuze iryo jambo ngahitamo kubisobanura muri ubwo buryo, nuko nzi yuko iyo duhagaze hano tukavuga biki, kubera ko abakristo atari abacu, ari ab'Imana, kandi batuwemo n'umwuka w'Imana. Iyo ducecetse twebwe, umwuka wera arakomeza akabaganiriza. Ibyo tutazavugira hano n'ibyo tutahavugiye n'ibyo tutazahavugira, umwuka wera agira uburyo asanga abantu b'Imana, baba batashye, baba bari gusenga, baba bari hirya y'inge, buri wese uko abana n'Imana ibitandukanye n'ibyo tutavugiye hano. Umwuka w'Imana arahari kugira ngo abibwire abantu b'Imana, kandi abibasobanurire neza mu buryo bwose. Amen. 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 Niyo mpamvu ururimi rw'abigisha n'inyigisho zabo naho byaba bitoya, Imana ikorera muri twebwe. Umwuka w'Imana yatanze, turacyari mu bihe bya Pentekote, arahari kugira ngo adusobanurire, atubwire ukuri kose, atubwire ibyenda kubaho, atumenyesha amabanga, atubwire umwifato, atubwire uko tubyitwaramo. Arahari kugira ngo asobanurire abahamagariwe ubwami, abasobanurira ukuri kungana iki kose. Niyo mpamvu ritumvikanira ubwinshi, ahubwo naho twavuga makeya, umwuka wera arahari kugira ngo yasobanurire abayumvise. Imana ishimwe. Hanyuma ndagira ngo tuvane amaso hano, dusenge mu buryo bwagutse. Nahoze no kwibaza, ndatekereza, ndareba, nsanga ntabwo dufite ubukene bw'amasengesho, twarasenze kandi turacyanasenga. Nasanze tudafite n'ubukene bw'ijambo ry'Imana, kuko twararyumvise n'ubu ngubu duri hano kugira ngo twongere tuyisobanure muze kuryumva. Ahubwo nasanze dukeneye ibintu bitatu. Icya mbere, nasanze dukeneye kwaguka tukizera ibyo twumvise. Icya kabiri,
nasanze dukwiye kuvana ijambo ry'Imana mu magambo, umwuka w'Imana akadufasha, ntitubyumve gusa, ntitubyigishe gusa ngo birangiriraho, ahubwo Imana ikadufasha tugasa n'ibyo twiga, tugasa n'ibyo twumvise, tukabaho mu buzima busa n'ijambo dutunze. Ko kuvuga ni kimwe no kumva ni ikindi, ariko gukora iby'ijambo nabyo ni ikindi. Icya gatatu, nasanze dukwiye kwisobanukirwa imbere y'Imana, tukamenya agaciro kacu imbere y'Imana. Haleluya. Ibyo twabimenye rero biradushoboza gukura amaso hano. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Kubera ko birashoboka yuko Imana iri kuvugana natwe, ariko naho ivugana natwe si izasohoreza ibyo yatubwiye. Dukwiriye kwaguka mu buryo bwo kwizera, tukaguka mu buryo bw'umwuka, tukamenya neza impamvu y'Imana muri aya masengesho. Haleluya. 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 Muri Muririmbyi wa 40 yararirimbye mu Gakiza aravuga ngo iyo ndebeshe kwizera mbona ibiri mu ijuru, mbona y'umukiza wanjye. Yesu ashimwe. Simubona gusa, ahubwo mbona afite n'ubutunzi bwinshi cyane. Biravuze ngo ibyo twaje gushaka bifitwe n'Imana, ariko ntitwabibona tutagutse ngo tugire amaso y'umwuka, dusenge dusabe twizeye ko ibyo twaje gusaba byose Imana ibifite mu kiganza cyayo. Imana itugirire neza. Dusomye Bibiliya ijambo ry'Imana hano. Bibiliya igaragaje abana b'abahanuzi. Ryari ishuri ryigisha abahanuzi, reka mifatira aho ngaho, kandi umwigisha w'iryo shuri yari Elisa. Ukubukiye abana b'abahanuzi baricara baravuga bati ariko nubwo tuhari dusenga, turirimba, duhimbaza, ariko iyo turebye dusanga ahantu turi hatubereye ifungane, ntabwo twagutse, kandi nta wundi muntu uzatwagura, nitwe tuzabigiramo uruhare. Imana ishimwe. Tugahaguruka aho turi, tugahaguruka mu byo turimo, hakagira ibintu tureka, akagira ibintu tuvamo, tugahaguruka. Niba duhagurutse hari icyakoreka, dukwiriye guhaguruka. Nta wundi uzatwubakira, nitwe tuziyubakira, tukajya gutema ibiti, tukaza tukagura aho tuba. Basanga Elisa, baramubwira ayo magambo yose, aravuga ati ngaho nimugende muteme ibyo biti, muze mwubake, kandi mwubake mu buryo bwagutse. Icyifuzo cyanyu nacyumvise ni cyiza, nimugende. Ariko aba bana b'abahanuzi bari bagutse mu bitekerezo, baramubwira bati ntabwo twagenda twenyine. Umuririmbyi yaravuze ngo mwami, kubaho ntagufite bintera ubwoba, byangeza no mu rupfu vuba. Baramubwira bati ngwino tujyane, ibyo dukora byose nitubikorana nawe nibwo bizagenda neza. Nidushaka kugenda twenyine, ngwino tujyane. Ubundi niba twemera ko turi abakozi b'Imana, nibyo dukora tukemera ko twabitumwe n'iyadutumye, ndagira ngo mbabwire ngo impungenge, ibibazo, ingorane byose duhura nabyo ku bw'uyu murimo, si twebwe tubikemura. Intambara siko tuzirwana, iyaduhamagaye ikadushyira mu murimo irahari kugira ngo ibirangize. Okay. Bisobanukiwe vuba. Umuyobozi tuvugana hari ijambo yashyizemo, arambwira ngo nze mbaganirize, ngo mbahe n'ubuhamya. Ndabugira bwinshi, hari nubwo ntavuga kubw'impamvu z'umutekano wabo mbwira nanjye ubwanjye. Niyo mpamvu nababwiye ngo nzi ibivugwa n'ibirekwa. Ariko nagira ngo mbabwire ngo muri aya masengesho nimwaguke, twicaye imbere y'Imana ishobora ibintu byose.
nimbivuga mu ijwi rituje mu byumve cyane, nari mvuze ngo twicaye imbere y'Imana ishobora bingahe. Mbonye mutanyumvise. Oya, ku rwego mu byumviseho n'urwo ngurwo nagira ngo mwaguke. Nagira ngo mabwire ngo turi imbere y'Imana ibishobora, kandi si umubare 1 2 3 4 5. Yewe n'ababandi bavuga ngo ingira inzira zirenga ibihumbi, ndagira ngo bavuguruze ntabwo ari byo, ahubwo igira inzira nyinshi ntabwo zibarika. Turi imbere y'Imana ishobora bingahe? Ndagira ngo tubivuge, ndagira ngo tubivuge, akanwa kacu ndagira ngo kabyature kabivuge. Turi imbere y'Imana ishobora bingahe? Ubu hari umuntu uvuga ati n'ibyanjye se birimo, kubera ko wenda hashize igihe kinini abona ko bisa nkaho akavuga ati buriya se n'ibyanjye, nimumfashe tuyimubwire. Narivuze ngo turi imbere y'Imana ishobora bingahe? Uyu murimo turimo, iyi Mana twicaye imbere, iyi ngiyi twaririmbiye, iyi twahagurutse tukaba twambaye amakote ku mibyizi, bigatuma twaretse ibyacu tukaza, ababyeyi bakava mu ngo zabo, abagabo bagahagarika ibyo bagomba gukora bakaza. Ndagira ngo mvuge ngo ni imbere y'Imana ishobora byose, n'icyawe kirimo yagishobora. Herutse kuva hano, ibintu byose by'Imana ni amasomo. Herutse kuva hano, bantumira mu giterane Cyangugu muri paruwase ntashatse kuvuga, bantumira mu giterane cy'iminsi 3, ariko bantumira nsa nk'umuntu utiteguye mu buryo, ubusa ntimuri kumbona ubwo ntabwo muri kumbona. Dore ko hari igihe kigeraho kumva ibintu birasa nkaho bitameze, amakariso n'amasutiye n'amasogisi byose bigasariza rimwe, ijerekani n'amasafuriya n'amabase, ari ngeze Kigali muri iyo minsi, mvuye iburasirazuba niho nubatse, nyiri umusore ndaharongorera, nta kibazo nari mfite, nkashakira umugore Imana yavuze, umukobwa mwiza tubana, ariko duhura n'ibibazo, duhura n'imbaraga z'abarozi mu buryo bukomeye. Uririmbye 204 mu gushimisha navuze ngo ingabo za Satani zirakomeye, ariko dufite ikomeye kuzirusha, ntabwo zizadushobora. Mwana wacu w'imfura barahaguye, iyo biratambutse bandogera umugore, ava ku biro nka 92 amanuka agira ngo ku biro nka 27. Ari umugore w'inzobe, asigara ari amagufa, asigara ku mutwe n'umusatsi. Ibintu birancanga, dore ko hari igihe inzira itagaragara hakaba mu kabwibwe, ariko ndashimira Imana yuko naho imbaraga z'Imana ziba zitari kure y'umukiranutsi. Imana irahari ngo idukomeze. Senga yabaho n'ayatabaho, dore ko hari igihe asenga ukumva ararangiye, ugasigara uvuga uti nasenze rigufi, mugane wa muririmbyi ni makeya nyongeri, ni yayandi yo munsi ahantu hahandi batubuza kujya ntimukajyayo, hahandi batukubakiye insengero ntimukajyayo. Ni irihe nase, ni iki nakora kugira ngo Imana yumve gusenga kwanjye? Hiraho nanjye babaranyatatse bankubita hasi, bapararize iki gice cyose kiragenda kimoso, baraminahina, ndikunja, ni ibintu birebire, nsigara numva gupfa bindutira kubaho. Naje i Kigali imeze ntyo, nzamukana amafaranga 12,000.
uri mu mwaka w'ibihumbi 2012 ngazino dore ko itabara abo yahamagaye itabara kure. Aleluya. Yemeye ko bikugeraho gaburya ntibikwica bikaba bihari nawe uhari, ni ikimenyetso cy'uko izakugirira neza. Utwo ngenda nsigaze inyuma, Pastor Selemani yari inyuma n'abandi barigenda baduhandura nta kibazo. Yemeye ko bikubaho ukaba ukiriho na bya bindi bihari, kuba ugihari nabyo bihari, ni ikimenyetso cy'umugambi mwiza Imana ifite ku buzima bwawe. Uzabona ineza y'Imana. Sawa, ndaza ngo ngere mu rubonobono nsanga Imana yabategetse amasengesho y'iminsi 3. Hinjira muri ayo masengesho, ijwi riransanga, Imana irambwira iti ndagukijije. Iranyunamura inkiza, ikibivuga bijyana na bya bibazo byose nari mfite. Imana irangiza. Hanyuma aho ndaza kuhagaruka muri iyo minsi, Imana isa nk'iyinyunamuyeho gatoya maze kwijajara, sinzi niba ari Ikinyarwanda. Niho bampamagaye barambwira ati mukozi w'Imana, waza ukatubwira imirimo y'Imana. Nta cyagendaga, nta buzima, nta buryo, nta mibereho, hari muri Imana. Nasengeraga iby'uwo munsi, iby'ukwezi byo, ariko ifunguro ridutunga ry'uyu munsi uriduhe, iryo ryo nari ndifite. Nta data wacu haba, madamu twabanye umuryango wabo ba muri Amerika, mubuza kujya mu ishuri. Ndamubwira nti jewe ubona jewe ndaburahamu, igicumbi cy'amasezerano yose kiri wanjye, ngwini wanjye uziga, uzabaho, uzarya, uzateta, uzabaho neza, iby'iwanyu batazagukora n'ibyo batagomba kuzakora nzabigukorera. Imana ituye muri jewe ni Imana ikomeye. Ariko ubuzima asanga umugabo, arasanga turiho muri bwa buzima. Imana irambwira iti sha mukazibeshya ikibazo cyanyu mukazagira umuntu mukibwira, dore ko hari igihe kwica kwicariye ikakwica impfunira. Muri mwe hari abantu yagenje ityo, kandi ndayikunda, isekura neza ikanoza, kandi umuhini wayo ntusakuza. Kubitira muri kwari kakujaja ikaguhonda, mu kidiyakoni ikaguhonda, waba uri pasitori ikaguhondera mu ikoti na karuvati, bajya bakureba bakabona ibyanditswe byera bikaba byinshi n'umwuka, akavuga ati yarahiriwe. Wataha ukabwirirwa ukabura. Turambura imbere y'Imana tuyibwire ngo iturengere. Zamurira Imana ibiganza, waje kuyishaka yibwira ikurengere, yibwira igutabare, yibwira kube hafi, yibwira kugirira neza. Yemeye ko biba, ifite imbaraga, ifite ubushobozi, niyo yonyine ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwa buri wese. Bantumira mu giterane cy'iminsi 3, nta tike nari mfite, ntabwo nkoze amahano, kandi numvaga ntari buze kubabwira ko ntayo. Kubwira abantu ngo nta tike mfite ngo ingeze aho iwanyu, bagutumiye ahantu iyo inyuma uvuye i Kigali rwose nabyo ukumva birasebetse rwose. Ndababwira ngo ntabwo nzaza. Barambwira ngo uhereye none dufasha amasengesho, groupe y'abanyamasengesho igiye mu cyumba cy'amasengesho kugusengera. Imana yatwemeje kugutumira, niyemera yuko utaza, nta wundi muntu tuzatumira ubwo izaba idashoboye. Ndavuga ni nimwirirwe musenga menshi ubwo nzaza. Nari mfite ibihumbi nka 4 mu nzu, ntabwo ndi kwivamo. Mbwira umugore ntugenda kuri botike ufata utu na turiya tuzatuma ya minsi nzamarayo, hanyuma ngiye mu murimo w'Imana. Ninza nzagira uburyo tubivugana. Ndagenda
ubu mumbona je nta mvune ngira, nta ndi muzima hose, n'ibiro mfite ntabwo bimbangamiye. Itike yanjye aho yageze ahasigaye nahagiye n'amaguru. Imana impa umugisha. Ndagenda ngerayo tugirana ibihe byiza, nasanze bari mu nyubako bampa intego y'amafaranga bashaka. Nabwo ntitubisengera Imana, hamwe n'Imana izadukoresha tuzayabona. Turayatanga tubona inshuro nkesha tuzikubye muri ya ntego yabo. Imana ihimbazwe ko ifite amafaranga. Igitero kirangiye bagira ingeso nziza, umuco mwiza wo guhamagarana abantu bose ngo ba umushyitsi waje, ugasanga abapasitori, abashumba n'abarimu n'abakristo bose baje kumva umwigisha. Barampamagara abashumba banshyira hagati yabo, barambwira ati twaragukunze rwose, twaragukunze, ariko tugeze mu gihe tugiye gutandukana. Twatekereje ikintu twagukorera twakibuze, ariko hari icyo twahisemo. Pfukama hano. Ndapfukama. Baravuga ati buri mushumba wese namutunga ibiganza, amwaturaho umugisha wonyine, gusa Imana imuha umugisha wonyine, igendane nawe agera mu rugo rw'amahoro gusa wonyine. Twabikesha iki kugendererwa n'umunyakigali nk'uyu akaduha uyu mwanya? Imana bansabira umugisha w'amabara yose, umugisha wonyine. Haleluya. Baranga ugenda amahoro mukozi w'Imana. Uwiteka wakoreye akurinde, agufashe, agushyigikire rwose, we wenyine mu bane. Ngaho genda amahoro. Ariko ndagira ngo mbabwire ko imbere ahangaha twicaye imbere y'Imana ishobora bingana. Ndashaka kugira ngo mbibabwire mu byumve. Ndagira ngo mbabwire ko tudakorera abantu. Ndagira ngo mbabwire yuko twebwe nta muntu dukesha ubuzima. Ubuzima bwacu buri mu biganza by'iyo twicaye imbere. Yagira abakozi bayo, yagira bituma, yagira bikoresha, ifite ababitsi babitsi ibyacu, ariko byayo. Haleluya. Ariko imbere y'Imana twicaye imbere, nagira ngo babwiye ko ibyawe bidafitwe n'umuntu, ibyawe bifitwe n'Imana yaguhamagara. Umushumba ashyira kuri moto, nabyirinze kugira ngo hatagira irincika. Angezaho bategera imodoka, arambwira ati umugisha n'amahoro, ubuntu bw'umwami wacu Yesu n'urukundo rw'Imana no kubana no gufashwa nawo bibane nawe none n'iteka ryose, ugira amahoro. Akata moto ati ngiye mu nama y'abakuru b'itoro n'abavuga butumwa, ubwo tuzavugana. Inimero yawe turayifite. Ni sawa. Ako kanya numva mpawe neza gufata ibitabo byanjye neza. Numva umwuka w'Imana njeho, numva arambwiye ngo ntabwo wakoreye abantu, ahubwo wakoreye Imana. Kandi ibyo wakoze abantu babiha agaciro gake, ariko yewe Uwiteka ndabizirikana, nzabizirikana, nzahora mbizirikana, kandi uzabona inyungu z'umurimo wakoze, uzamenya yuko wankoreye. Numva muri gihe hari nk'ijwi rivugira muri gihe rimbwira ngo tangira ugende. Hari umuntu uri buze kugucaho akuzi, ahagarara guhera ifiti akugeza i Kigali, cyangwa se uraza kuyatoragura mu nzira ugenda, cyangwa hari ukundi biri buze kugenda mu buryo ntazi, ariko numva ndi buze kugera Kigali. Ntangira kugenda mu muhanda wa kaburimbo, nteye intambwe 50, mbona wa mushumba umwuka wera aramusanze,
ngamwemeza yuko yagaruka nta mitiki, ariko ngakangurira amazi yo kunywa mu nzira. Burya gato kavuye ku Mana ujye ugashimira, uwo mutima ushima n'ibinini bizaza. Arambwira ngo ntabwo nkusuzuguye, ariko ugeze mu nzira wagura amazi. Ampa ikigura amazi. Usubira inyuma ndagenda ndakatisha, ariko bigarukira mu nzira aho byanganaga. Kumbe ndashimira Imana yuko ibizatunga abo yahamagaye yabiteguye itarabahamagara. Gahoro gahoro uko ugenda ubana n'Imana, uko ugenda wegera, uko ugenda usenga, uko ugenda wizera, uko ugenda uyikorera, uzagenda ubona inyungu, ubona urwunguko. Nta muntu wakoreye Imana ngo imuvaniremo aho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Icyo nzi neza ni uko ibihe wacamo ibyo ari byo byose, ntabwo Imana ishobora kwemera ko birangira udakozemo. Imodokari najemo, Imana ibarangije kuyiteguramo umuntu ntazi. Tugeze hafi y'aho nari buviremo, ankomanga mu bitugu, arambwira ngo pastor nguraho. Intera no bantu kuba umudiyakoni, ariko ntabwo bikomeye kunyita pastor. Bibiliya avuga ngo turi abami, turi abatambyi, ishyanga ryera, abantu Imana yagize ita yaronse, turi ab'agaciro imbere. Kwisobanukirwa, ukamenya agatebe kawe imbere y'Imana, ukamenya agaciro, ukamenya umwanya wawe, ukamenya ko uri ikinege imbere y'Imana, wowe urisa, nta wundi usa nawe. Igihe cyose waje imbere y'Imana cyangwa yuko uri umwana w'Imana kandi ufite agaciro. Arambwira ngo ntabwo unzi ariko je ndakuzi. Ambwira ngo ahantu ngibunaka ngo twahuriye ngarafashwa, ngo ijambo ryamufashije, ntiyego nkumva sinanavyibuka sinanahaza. Arambwira ngo hari ikintu ngira ngo ngusabe. Numvise uvuga ngo urasigara, wanyemerera nkagutuma ku bana bawe ukigora ukabanshyirira umukati. Ibyo birasaba kwigora. Ndavuga ntuko kwihangana, untumye ku bana banjye ndakwihanganira untumye. Akora mu ikoti, ampa ikigura umukati. Icyo kigura umukati cyanganaga no kumvanaho narindi kikangeza Nyabugogo. Imana muyimpera amashyi. Iwanjye aho ntuye Karama, hariya hejuru ugeze kuri Ruriba hejuru hariya niho ntuye. Ngeze ku Kinyoni mvamo nsigarana inote y'igihumbi. Mujye mugira ubwenge, nimwasenga Imana ikabatabara, mujye mumenya ibyo mwasengeye ari byo mubanza, ari byo bibanza gusubizwa, nibwo muzamenya agaciro k'amasengesho. Menya ubwenge, icyo gihe ntabwo utega, ahasigaye uhagenda. Mujye mugira ubwenge. Ngera mu rugo bwije, umugore nkiriyo yarambwira ati ndagira ngo uzanzanire ibintu bibiri. Cyambere uzanzanire isambaza, kandi yari atwitinde habura nk'ibyumweru bibiri kugira byare. Arambwira ati ndumva zishaka cyane ku buryo utazizanya yavamo. Ndamubwira nti nzazizana. Yampamagaraga nka kabiri mu minota nk'icumi. Uzibuke zasambaza, uzibuke zasambaza, ntuzibagirwe zasambaza, uzazizane zasambaza. Ndamubwira nti Kivu baragifunze, n'abaziroba ntabwo bakizirya, wihangane tuzazigura i Kigali ntazo nzana.
ariko ntabwo bari baragifunze, nuko byari byagenze kwa kundi nababwiye. We cyari gifunze byo. Ngeze mu nzira arambwira ati ubwo utazanye isambaza njya numva icyangugu umuza ngo haba amata aryoha mu nzira, unzanira amata y'ikivuguto ngo abayo ngaryoha ngo cyane uyazane, niba ari kwa Hagi niba ari i Nyanza n'ibintu nk'ibyo. Ubwo nayo nahanyuze nayo yarangiye. Ngeze mu rugo ndamubwira ntumbaze ibintu byinshi, ndananiwe, nakoreye Imana amavugabutumwa n'amasengesho n'ibyiciro twabanye, ndananiwe cyane, gusa Imana yabanye nanjye ingirira neza. Raporo yose y'igiterane nzayiguha ejo mu gitondo, ndeka ndyame nduhuke, ndananiwe. Anyakira uko yagomba kunyakira, njya mu gitanda ndaryama, ariko mbwira Imana ngo ejo saa 11 ngiye kuzazamuka umusozi, nzajya kukubaza ibihembo, kuko niwe ufite ibihembo by'abakozi bagukoreye. Abantu narakoze ntibabona icyo nakoze, ariko wowe wambwiye ko wabibonye, ndagira ngo mpe igihembo kingana n'ibyo nakoze. Murankurikira. Saa 11 nari nagiye, ndagenda njya ahantu, biterwa n'ibiba kujyanye. Abatajyayo n'abatazajyayo mwese nuko muzamutahuye n'ibituma mujyayo. Umunsi wahuye nabyo uzajyayo, ko uzajyayo. Ndavuze ngo biterwa ngo biterwa n'iki? Biterwa n'ibikujyanye, bigaterwa n'ikigusunika. Gusenga ntabwo babyigisha, gusenga barabikora, kandi gusenga ntibabyiga. Iyo uhuye n'impamvu ituma usenga, urasenga ukasenga kusenga. Ndagenda njya ahantu hitwa Ishiro, hari hakemewe. Ubu ngira ngo ntibikemewe, mujya musengera mu nsengero zanyu. Urumva ko imyaka ishize ari myinshi. Ngezeyo nasenze isengesho rigufi, mbwira Imana ngo ni wowe uzirikana abantu bawe, kandi mu maboko yawe harimo ibintu bingahe abantu bakibagirwa, wowe ntabwo ugira ute. Ndagira ngo umpembere imirimo imibyizi nakoze, niba warayibonye ukanyandikira, niho ufite ibihembo uhemba abakozi bagukoreye. Nje kugusaba igihembo cyanjye gikwiranye n'iminsi nakoze. Imana iransanga ica mu muhanuzi, arambwira ngo manuka duhurire Nyabugogo. Ndagira ngo nguhembe, manuka duhurire. Burya Nyabugogo ngibayo, no mu mujyi ibayo, na Sajemu irahari. Burya hose ibera hose icyarimwe, nuko ariho yampitiyemo ngo tuhahurire. Muyimpere gutya, muyimpere se. Uza abagore n'abagabo batafite aya maboko muyarambure se, ngaho nyine mugire mutya imbere y'Imana. Mugire mutya, ntike buri cyubahiro turi hano, niyo mpamvu yatuzigamye ikaturinda. Muyizamurire, muyigire mutya. Ndagira ngo mwisobanukirwe imbere y'Imana, kandi mu gusenga kwanyu ntabwo dukeneye teoloji nyinshi, dukeneye kumva neza Imana twicaye imbere, twaguke mu buryo bwo gusenga. Amen. Umuntu twari twajyanye arambwira ati none se ubwo ntabwo turi buca mu mujyi ngo dufate akantu hanyuma ubone kugenda ntimi ndihuta cyane buretse gatoya. Arambwira ati noneho turaho tutakiri kumwe, reka nkuhe akantu hanyuma ujya kureba uburyo wakatira hariya muri za nzu bikwamo ya yandi ndayatsinze. Ariko ubwo mwayumvise,
hanyuma aho uza kwicara urebe uburyo uza kwiyakira, nanjye ubwo ndiyakira ukwanjye, ubwo urasagura n'uburyo butuma ugera mu rugo. Imana ibane nawe. Ndamubwira nti Imana iguhe umugisha, reka nsigare, turatandukana. Ndagira ngo ntege amatwi nyumve neza. Haleluya. Dutandukanye, telefone y'umuntu irampamagara nkihagaze aho Nyabugogo. Uzi ko Imana mu bantu izi umuntu. Uzi ko Imana mu bantu izi umuntu. Uzi ko muri Nyabugogo kuri ibona imeze. Telefone irampamagara, umuntu arambwira ngo uri hehe? Ndamubwira ngo ndi Nyabugogo. Arambwira ngo tega moto yihuta unsange ku muteremuko. Nunsanga ku muteremuko ndihuta nakatishije icyo gihe kujya Uganda byari bikemewe. Unsangiye ku muteremuko mfite ubutumwa bwawe. Kuva Nyabugogo muri gare ugera ku muteremuko watega moto. Ariko narihuse mugeraho. Ndagira ngo ibintu mvuze ntabwo ari ibintu bitoya, birimo imbaraga z'Imana. Kandi mfite uwo ngomba kubwira muri aya materaniro akumva neza ko Imana twicaye imbere ari Imana ifite igisubizo cya buri wese, kandi Imana igusubiza ibingana n'ibyo ukeneye. Muribuka ko umugore yantumye isambaza ngo n'amata, ubundi ko ariyo yayisambaza n'amata babinywa bate? Babirisha bate? Babiri basomeza bate? Simbizi aho ntituhatinde. Wa muntu umugeze imbere arambwira ngo niyumvisemo kugenda ngo ariko ngo babana banjye kandi bawe ngo banshyirire ngo ibi bintu. Ampa amasake y'inkoko 2 buretse gatoya. Nani simbuzi inkoko isambaza. Aragenda ngurira yafu y'ubugari bwiza. Abakire mu bwita ngo iki? Ugitarama ubwo wenda uheruka aribwo ngubwo ushaka ko haraje n'ubundi. Ntabwo yamenye amakuru. Bwa bundi bwiza mujye mugura. Aragenda aguramo n'ibindi bintu, nsanga ikintu cy'igikapo cyuzuriranye ibintu. Ampereza ibihumbi nka 15. Arambwira ngo utege utahe. Nongera kuri ya sheke nababwiye nirinze kuvuga umubare wa yariho. Ndabyegeranya uwahawe n'ubundi ufite ni uhabwa. Ndabyegeranya nagenda mbishyira ahantu. Ndagira ngo mabwire imbaraga z'Imana. Nyiraho Gisozi yari imeze nabi. Numvaga bigoye, hari groupe yitwa Urumuri nabagamo. Harabayumvise. Bari baraduciye amafaranga tugomba gutanga kuri Gisozi. Twari dufite inama tugomba gukora kugira ngo dushake ayo mafaranga. Nari mfite inama n'abantu isaha zangiranye nyijyamo. Mwene data umwe muca ahantu kuri alimentation arambwira ati hari umuntu wavuye Uganda ansigira ubutumwa bwawe ngo nzabuguhe, ngize umugisha ndakubonye, akira ubutumwa bwawe. Umaze hano iminsi none ndakubonye, ntabwo wagenda utabutahanye. Amha ubutumwa bamusigiye twari twaraburanye Nyabugogo hahandi Imana yavuze. Mfata ubutumwa mwongera ku butumwa ndegeranye. Ndagira ngo mbwire imbaraga z'Imana. Hanyuma dukora inama turarangiza. Hahantu nasize bya bintu masubiye, umuntu arambwira ati none se ko njya nkubona uvuga ubutumwa, ugira imodoka nteshwe, ugira moto se nteshwe, ugira uko ugenda se ni gute se? Ati uburyo bukude plasa mu buryo mwe cyangwa ubundi utunga iki? Amen. Yose ni byiza. Byiza cyane mwanyumva? Byiza gutya ni mwanyumva? Ariko byari bitwaye. Bose twahakorera nta cyo twaye, Imana igumisha. Arambwira ati izi modoka zose mbasha kuzitegeka, n'izi moto zose ndazitegeka, reka mpamagara agatagisi vuwatire kakudepurasa.
hanyuma nugera mu rugo unsuhurize n'abana. Ndahava ndazamuka ngera mu rugo, ubwo nari mfite raporo nk'umugore, ndamubwira igiterane cyagenze neza, n'intashyo nazo ngizi, ibintu byose ni byiza, usenge ibyo gushimira Imana. Bya bindi byo hirya ndabyihorera, bya bindi ndabyihorera, ubwo byari byagenze neza. Haciye iminsi nk'ine nakira telefone, umuntu duherukana kera twabanye mu kazi ahantu kuntu kandi tubana neza, ariko yari umuyobozi wanjye mukuru. Arambwira ngo Claude wambwa we kuri telefone. Ndavuga uyu muntu utinyutse kumpamagara ndi mwarimu, akambwira ngo Claude wambwa we, numva iryo jwi ntabwo risanzwe, ariko numvise n'uburyo abimbwiye, numva nanone nta gasuzuguro karimo, numva uwo muntu ashobora kuba ari umuntu uko biri kose nditaba. Arambwira ngo uracyabaho sha, ndamubwira ngo ndacyabaho ndaho, akora cyakijwe wambwa, mvuga ngo ndacyakijwe, ariko mfite amatsiko yo kumenya uwo muntu uwo ari we. Arambwira ngo ahantu hose uri ku isaha yampaye ngo usange kwa Rubangura uhahagaze, ndagushaka. Ntabwo nari nzi ngo ampamagariye iki, ariko kuri iyo saha nageze kwa Rubangura aho yambwiye ndahahagarara. Ngiye kubona mbona za modoka zabo ziraje ampagaze imbere. Arambwira ngo igire hino hano nkubwire. Ngiye kumusuhuza arambwira ati winsuhuze. Imana usenga yandaje ijoro yanyisha yantunaritse, nawe uri murazana ibintu byo kunsuhuza, byihorere, Imana yawe yambujije amahoro. Ntabwo ndibwirwa n'abagora ngo niba ari Imana muyongere mukoma yangana nuko mubishaka. Arambwira ngo iyi joro Imana yansanze, irambwira ngo amafaranga yose mfite mu nzu nyafate nyavunjishe mu madolari, nindangiza nyaguhe hatavuyeho na rimwe, kandi sinyaguhe mu manyarwanda, nyaguhe nayavunjishije mu madolari. Niko Imana yamubwiye. Ndahagarara ndumva ibyo ambwiye. Arambwira ngo kora ngo ndababaye, ngo mfite abana barwaye mu rugo, ngo mfite n'ibibazo by'abanyeshuri ku ishuri, ngo none Imana yambwiye ngo ayo mafaranga yose nyaguhe, ngo nyaguhaye kubera impamvu y'Imana, ariko ntabwo nari mfite umutima wo gutanga, ngo ndumva ntishimye, ngo ariko Imana ukorera uyimbwirira impumugisha. Afungura akantu mu modoka, mbona avanyemo inote zirenze z'amadolari, arazimpa. Arambwira ngo niko Imana yambwiye. Arambwira ngo wigenda wumva uko Imana ivuze. Arambwira ngo Imana yambwiye ngo wakoreye Imana ubana nayo udafite amafaranga mu murimo. Irambwira ngo uhereye none Imana irambwira ngo iguhaye amafaranga, uzajya uyikorera ufite amafaranga mu mufuka wawe, ntabwo hazongera kuburamo amafaranga. Uzihanganira ibigeragezo uzahura nabyo, uko yaguhaye mu madolari. Irambwiye ngo hari igihe inzara izakwicira mu nzira, kubera yuko uzasonzera aho amadolari batayazi, ukagira ikibazo yuko uzagira amadolari gusa mu mufuka ariyo menshi, amanyarwanda akaba makeya, ukazicwa n'inzara kubera ko wabuze aho bayavunja kugira ngo urye ibyo ushaka. Icyo cyo uzakihanganire, ariko ikinyanye n'amafaranga ntabwo azongera kubura mu mufuka wawe. Bene da, reka mbabwire Imana mpagaze hano kuva uwo munsi kugeza n'uyu munsi
sindabura amafaranga mu mufuka wanjye, n'ubu ndi gukora n'ubu nkayumva arimo rwose, n'ubu ndi kuyumva ko amafaranga n'ubu ndi kuyumva arimo, wenda ntabwo angana n'ayawe ariko amafaranga ni nk'amaraso, biterwa n'uko angana n'ayawe uko angana, ariko ndi kuyumva arimo, ntabwo ndakabura amafaranga kuko nta jambo Imana ivuga. Je ntabwo ndi umusatuzi, ariko hindukira umbwirire mugenzi wawe, umubwirire ngo Imana ifite ibintu. Ubwo se bitumye nibaza, Imana ifite ibintu ngo ibigira iti, ariko se mwajya mwaguka mukagira imbere. Ubwo ni Imana ifite ibintu, natwe dukeneye ibintu, Imana ibifite ngo ibigira ite. Imana ibaha ibyo mwifuza mu izina rya Yesu. Nanjye ndabasengeye, ndabingingiye Imana yera ikiranuka, Imana iguha ibyo wifuza mu izina rya Yesu. Guhera uwo munsi kugeza n'uyu munsi nasobanukiwe neza ko mu murimo w'Imana ntabwo iyo nkorera Imana nge niganyira, ntabwo iyo nkorera Imana ndebera ku bantu, ntabwo iyo nkorera Imana ndeba umushahara, ntabwo iyo nkorera Imana ndeba ingano y'ibyo nsarura. Gukorera Imana no gukorera Imana, Imana ifite ibihembo bingana n'ibyo bayikoreye. Nimukorera Imana neza, Imana izabahemba, izabaha ibirenze ibyo mvuze, kubera ko Imana igera ku muntu bitewe n'icyo akeneye. Haleluya, haleluya. Imana igera ku muntu bitewe n'icyo akeneye. Reka nsoze. Nubwo nababwiye ko Imana yankijije muri bwa buryo navuze, nabayeho mu buzima bw'igihe kitari gitoya, ariko ubuzima bw'umuntu w'umugabo bwararangiye. Reka ne kugasiga inyuma nsoze. Mbana n'umugore wanjye nka musaza na mushiki. Umugore wanjye ndamukunda, ni umudiyakoni mwiza, tuza kujyana ikiganiro, ndamubwira ntuzagende wishakira umugabo, igihe ndakubohoye, iyi twambikanye tuyivanemo, nzakubohora kuko Imana yemeye ko biba bityo. Arambwira ati Imana niba yaremeye yuko bigenda bityo, nakunze rimwe sinzakunda kabiri, nta wundi mugabo nzigera nshaka, tuzapfe dutyo, twibanira dutyo, tukibanira, twikorera gahunda zose zisanzwe, ariko nk'uko nguko. Ngeze aho ndabyakira, ndabibohokaho, ngera kuri rwa rwego n'abigisha bigisha, nabwira umuntu ngizere, nkavuga ntizere wowe. Ubwo urahaze cyangwa ubwiherutse kugutabara, niwo muriro ufite, izo zahariro iri kuduteresha, ubwo warenzwe. Hari igihe umukristo agera mu buzima nk'ubwo agatakaza kwizera, agata ibihumuriza, nta buhanuzi, nta muhanuzi, ukumva umeze nk'ikihebe mu nzu y'Imana. Imana igaruke mu buzima bwacu nanone, Imana yongere kutugirira neza, Imana iturengere, idufashe, idusure, itaha. Baho mbwira Imana ntinzamukorera, nzavuga yuko ushobora ibintu byose ukuyemo icyanjye. Ko mu buzima bw'umugabo ngo ushumbushe umwana wanjye wishe byarakunaniye. Iwacu mpasigaye ndi umwe washinze komera gutyo, nta mukuru wanjye ngira, nta murumuna wanjye ngira, nta data wacu tujya inama, inama yose idaturutse muri jyewe, ubwo ntayo. N'abandi nzabwira ntabwo nzareka kugukorera, nzagukorera, ubwo nuko wabyemeye, ariko kuri ako kantu ko
byarakunaniye kuri icyo ngicyo cyo niho nakayibwenje uwo mugore ariko udusenga amasengesho yo gucyurira Imana ukumva urasa nkaho wiyanze ngewe nzakora ibyo nkwigiye gukora ariko wowe nta mupasitoro nashimye kubwira ibyo bintu nta n'umwarimu nabibwiye nabyimenyeye n'umugore wanjye umunsi umwe Imana irantungura irambwira ngo genda ushake ahantu hatari mu materaniro rusange uhicara uhasengera amasengesho y'iminsi 2 muri ayo masengesho nzareba igitangaza Imana ishime ko mu masengesho Imana igikora imirimo umunsi waje gusenga ufite ibintu mu mutima wawe ndagira ngo nkubwire ngo hano turi imbere y'Imana ishobora ibintu byose ahari kwirebera kwararira umuntu ariko bwajya guca impundu zikavuga icyo kintu kigutinzeho icyo wasengeye ubwo buzima ubayemo Imana ibasha gukunamura muri uyu mwanya ugatahana intsinzi Imana igakuremera ishimwe mu izina rya Yesu kandi birashoboka amen ndagenda numva ijwi rimbwiye ngo genda ujye ahantu runaka usenge ndagenda ndahajya nicara mbona itsinda ry'abantu 5 baraza baransanga barambwira ngo Imana iradutumye ngo tuze dusengane nawe ntabwo itubwiye ibyo dusengera ntiduhaye intego ariko yatubwiye ngo nituze dusengane nawe ndavuga nti karibu muze dusenge nta n'umwe nabwiye icyo ndi gusengera iminsi 2 turayisengana turarangiza tugiye kuyisoza ntega amatwi yumve haza umuntu bene abantu bagenda abantu basenze mu misozi hari abantu ubona bagenda basenga bagenda ubona basa nkaho badafite gahunda bariya ntabwo nabemeraga neza abantu bagenda akaba hariya akagenda akirukanka imisozi avuga ibigambo gusenga nta protokoli ibamo gusenga ni ugusenga gusenga nta gisirimu kibamo gusenga ni ugusenga nta protokoli mu masengesho gusenga ni ugusenga hari abantu bajya basenga mu rusengero ukumva azi gusenga ubu amasengesho yose arayatondeka neza akayatondeka neza n'umuyobozi wa gahunda akavuga ati runaka nadasenge kubera akazi kuyasenga neza ekada nta muntu uzi gusenga neza wowe jya usenga gusa umwuka w'Imana arahari ngo abyicangurire gusenga no gusenga araza mpanurira ibintu 3 soreje icya mbere arambwira ngo Imana irambwiye ngo ubuzima bwawe Satani yari yarakwambuye Imana irabugusubije numva ntangiye gukanguka numva ntangiye gutega amatwi hari ukuntu Imana ishiba hakuryaga ukumva utangiye kumva neza ashaka kabiri arambwira ngo uhereye uyu munsi ntiwemerewe gufunga telefone yawe ubwo nabwo ntabwo najyaga mwemera ibyo kuri telefone umuntu mutavuganye nabyo arambwira ngo ku manywa na nijoro ugiye kwakira telefone y'umugisha Imana igiye kuyicamo kandi Imana izagutabara umva mbyakiriye gahoro. Cya 3 arambwira ngo abantu baragusuye mu burwayi bwawe barakugemurira yewe ntabwo wambonye nagerageje umutima wawe ngo ndebe ko wakihangana cyangwa utakihangana kubera ko wihanganye ndakugemuriye nji wawe muzaniye icyayi muri teramusi icyayi cy'Imana kiruta inshyushyu y'abantu kandi bimbwira naraguye mu mutima navuga nti ndakuzi ubwo mbwiye icyayi kwe ubwo ugiye gushyiramo n'amazi menshi n'amajyana ugifungure byibuze iyo uzaba ufite n'agashyushyu byibuze igihe wankubitiye ukanyunamura ariko icyayi cy'Imana kiruta inshyushyu y'abantu iryo joro natashye saa 7:40 za nijoro mbona marayika w'Imana araje ampagaze iruhande asubira muri ya magambo arambwira ngo Claude ampamagara 3 arambwira ngo ubuzima bwawe Satani yatwaye Imana irabugusubije akirangiza kubimbwira
narakangutse nsanga ubuzima bw'umugabo muzima bwagarutse. Kuva uwo munsi kugeza n'uyu munsi mfite abana 4, abahungu n'abakobwa. Imana twicaye imbere ishobora ibintu byose. Mu minsi mikeya uko Imana yabimbwiye, ari mfite ubukene n'ibibazo byinshi, nakiriye telefone ivuye muri Etat Major, barampamagara, baduhamagara turi abantu 2,800 bakeneyemo abantu 6. Urumva Claude nazamo n'ibi biro byanjye nta mu bantu 6 bafatamo ndi uwa 2. Imana impa ikiraka ngikora igihe gitoya nkivanamo miliyoni 6 zose ziziye hamwe. Niyo yabaye intangiriro y'ubuzima bwanjye hano i Kigali. Nabwo ko nahajyanye 10,000 na bingahe na 2. Imana impa izo miliyoni 6 za 2013. Hari ikintu cyavamo wagomba kuba wayatangiza akantu ukagotera imbere. Ayo mafaranga Imana yarakurikiranye irayagwiza, avamo inzu y'ibyumba 6 ntuyemo. Imana irayagwiza nyabyaramo abana. Imana irayagwiza nyaguramo ibibanza bindi 2. Imana irayagwiza ndacyayarya. Imana irayagwiza ndacyatuye ndacyariho n'ubu ndacyakora muvuga nkayumva. Ayo mafaranga Imana yampaye. Ya teremusi y'icyayi Imana yavugaga rero ko nzayinywera hanze, naho nayavanye ndaza icyayi gisangira n'umuryango. Yaguhaye ibigura icyayi wakigurira. Imana inezeza imitima yanyu, ibyo mushaka byose mubihabwe n'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Muhaguruka dusenge Imana, muhaguruka dusenge. Mwaguke mu mwuka, mwaguke mu kwizera, mutinyuke imbere y'Imana. Ibice n'imbere y'Imana byose Imana yibwiza ukuri, n'Imana ishobora ibintu byose. Turamura ibiganza ku cyifuzo cyawe ufite imbere y'Imana. Numwe umuyobozi wa gahunda yigire hafi adufashe gusenga Imana. Igire hino udufashe gusenga. Uri wese wazanye icyifuzo igito cyangwa kinini, ukwifuza kwawe kose guhazwe n'Imana. Turamura ibiganza imbere y'Imana dusenge. Haleluya. Murabanza mwizere, ese mwizeye ibyo? Yemwe mwizeye ibyo? Yashoboye ibya Korode ibyo yabishobora. Haleluya. Haleluya. Nanjye ndarike mwarimu nabaze Chantal. Nawe naze ntacyo. Haleluya. Ariko murizeye yemwe? Imitwaro yanyu muyizanye kuri Yesu. Ariko murananezerewe. Ariko muranishimye. Haleluya. Muranishimye. Murananezerewe. Bizamure mwarimu nawe dusengera Imana. Imana nyiri ibihe bidashira. Mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Abantu bakwizeye batanakwizeye, uri Imana ishoboye. Uri Imana y'inyamaboko. Uri Imana y'inyembaraga zose. Izirenze izo tugutekerezaho nizo ufite. Muri uyu mwanya turi imbere y'ubwiza bwawe. Ijambo ryawe ritubwiye gusenga mu buryo bwagutse. Yesu Kristo. Ijambo ryatubwiye ngo umuntu wese usaba arahabwa. Data wa twese uri mu ijuru. Aba bana b'abahanuzi bari bakeneye ahantu hagutse. Turi muri aya masengesho watutegetse. Turi muri aya masengesho watubwiye. Natwe dukeneye kwagukira imbere y'Imana isumba byose. Turifuza kwagukira imbere yawe Kristo. Turifuza, haleluya, haleluya. Ibyo ukora birenze uko umuntu yabivuga. Buri muntu wese uko twicaye hano ufite umugambi muremure kuri we. Ntabwo uzadukora nk'ibyo wakoreye Claude, birenze ibyo wakoze. Umuntu wese uri aha ngaha, buri muntu wese uzamukorera ibye, kandi umunsi ubikoze biza ari special. Haleluya, haleluya. Umuntu wese yakira igitangaza kiri special, kuko umuntu wese ari unique imbere yawe. Ni no muri ubwo buryo yakira ikintu gishya. Ndagushimiye wera, ndagushimiye nyiribihe. Haleluya, haleluya. Ndagushimiye ko turi imbere yawe. Oh, turi imbere yawe.
muri uyu munsi twagiriwe nawe, muri ubu buntu busaga twagiriwe n'isumba byose, turi imbere yawe mukiza mwiza, turi imbere yawe kandi mwami hari icyo tugiye kwakira. uri Imana itanga itimana, uri Imana ireba hose, uri Imana ireba n'utaguhamagaye. Noneho twe turi imbere yawe twaguhamagaye, turagushimiye kuza ibyacu, turagushimiye ko ugiye kwinjira kuri buri muntu, turagushimiye ko uje kudusura, turagushimiye ko uje kutugenderera, turagushimiye ko Imana iri kumwe natwe, turagushimiye ko muri aya masengesho tutazakubura, turagushimiye ko haleluya haleluya twebwe tuzi bike, wowe uzi byinshi, hari icyatumye uduhamagara. Izina ryawe ryubahwe. Umuntu aza afite ibyifuzo byinshi, cyo nagukundiye ukamenya igikwiriye ku muntu. Muri iri teraniro umenye igikwiriye, haleluya haleluya, muri iri teraniro umenye igikwiriye kuri buri muntu. uri Imana izi igikwiriye, uri Imana izi igikwiriye, uri Imana izi igikwiriye abanyarwanda, uri Imana izi igikwiriye abanyetorero, uri Imana izi igikwiriye abantu basenze, Imana isumba byose. Turaguhamagaye dusange. Haleluya haleluya. Ijuru nirikingukira torero rya Sejemu, ijuru nirikingukira abasenze, ijuru nirikingukira abari imbere yawe. uri Imana ikora ku manywa na nijoro. Haleluya. Igihe cyose abantu bacecetse wowe ubukora, igihe tutazi iyo biva niyo bijya ubukora. uri Imana igikomeje umurimo, uri Imana iri mu kazi mu izina rya Yesu. uri Imana iri mu kazi, haleluya, uri Imana iri mu kazi. Muri aya materaniro uri mu kazi, turi imbere yawe. Haleluya Yesu. Turagushimiye, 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 turagushimiye Kristo, turagushimiye, haleluya, turagushimiye. Uri kumwe natwe kandi uzi ibidukwiriye. uri Imana ireba hose, ukinjira mu buzima bw'umuntu, ukareba ahahise nawe uyu munsi, ukareba ahazaza, haleluya, ukamenya ikintu ukwiriye gukora. Izina ryawe ryubahwe. Urakoze kubw'ijambo ryawe twumvise, urakoze kukuye gukora, urakoze kugiye gukora igikomeye kuri buri muntu uri imbere yawe. Uyu waje wihebye, uyu waje yumva bidashoboka, uyu nguyu wumvaga bikomeye. Mwami Yesu, uri Imana ihari, uri Imana igiye gukora, uri Imana irenze uko tuyitekereza, kandi muri wowe harimo imbaraga zibasha gukiza, harimo imbaraga zibatura, harimo imbaraga zirema igishya, harimo imbaraga zikora igitangaza. Urakoze cyane nyakubahwa. Turagushimiye kumva gusenga, turagushimiye kuri kumwe natwe, turagushimiye kugiye kuduha ibyiza. Haleluya. Turagushimiye Uwera wa Isirayeli, kuri kumwe natwe kandi witeguye kuduha ibyiza byose, ukabiduhana n'abera. Buntu bwawe bukabana natwe twese mu izina rya Yesu. Amen.